Why not twibagirwa? Why not twibagirwa imirimo y'Imana? Why not twibagirwa gukora kw'Imana? Why not tutagaruka ku gicaniro? Iyo yavuganye nawe ikavuga ngo baho, iyo yavuganye nawe ikavuga ngo nzakugirira neza, iyo yavuganye nawe ikavuga ngo nzaguha umugisha, izagukura he ko wibagiwe? Ni bangahe wahaye lifuti aho Imana iguhereye imodoka? Ese ntunatekereza abagenda zigakora impanuka, fini zikarangira? Oya, ntabwo wibuka, muvandimwe. Wowe wari warishwe n'inzara, Imana ikakugaburira. Wagaburiye bangahe? Ushobora kuvuga ngo: "Mana, nanjye unyibuke, dore inkingi yanjye y'urwibutso ngiyi." Ni bangahe? Ni bangahe wa mujene we? Ni abahe bajene bagenzi bawe wasanze ku muhanda, warangiza ukabagirira neza? Ni bangahe, by the way? Ni bangahe wa mupapa we? Ni abapapa bangahe bagenzi bawe bubatse ingo zigasenyuka, ariko urwawe ruracyakomeye? Ese uracyabyibuka cyangwa waribagiwe, wa mubyeyi we? Ni bangahe babaye ingumba, ariko wowe Imana ikaguha urubyaro, ukabyara abahungu, ukabyara abakobwa? Ese uracyabyibuka cyangwa waribagiwe?